Ndaducitse man, ndaducitse man. Arankurikiye abantu. Kiradusize we. Nari kagoranye ntabwo. Ntabwo kagoranye. Aha tugende neza. Urahageze, ukuntu hano wagira nyine usa nk'uryama, ndakwereka icyo tugiye gukora. Ndaba ngashyize rero, umeze neza se? Eh? Bigenze bite se sha? Ibyo murimo byose mubibike. Ugiye hehe? Hano ruguru hari abicaye. Bicanyi se baje ahangaha? Muceceke mufunge. Ubwo si ubaduteje? Iki kigabo ni icyahera. Komeza wa kigabo. Muzamuke, muzamuke papu, muzamuke. Nta abangaba. Vai hano, vai hano, vai hano. Basi kazamure, vai, kazamure, kazamure. Zamuka. Mwako naramukaye ni bwoko ki none? Vai hano. Hano papu. Yego, mwako naramukanye. Zanike mukama. Yewe. Iraho ndiyo wari waducitse sha. Wowe sha. Hasi. Ndega ibitugu ndahita mbica. Ari mu biki wowe? Ari mu Nta kintu biki? narindi. Cyaro urimo. Kuramo inkweto. Kuramo inkweto urambe. Wari uri koga. Wamaje koga. We ko uhagaze. Nakuramo izo nkweto agira vuba. Kandi katugora. Tubabare rwose, nta kintu twari turi Vai gukora. hano, vai hano wowe. Wowe wazi icyo utubishe. Hano. Hano. Egera umugabo wawe mwamuri kumwe. Mwe mu biki? Nta kintu twari turi. Iri shyamba mu ikanzu ni ryasi. Wa mujinga uhora twirukansa. Bro, nyine iyi ni imihanda yanjye waruntu. Imihanda yawe. Man, byose man ukuremo man, man. Kuramo niyo pantaro, gira vuba. Kuramo. Mbasi bava. Nta nubwo mujyane mu Se mwatubabariye. Kuramo izo nkweto ariko. Papa washinga. Abagabo rani mutibabarire rwose. Wowe wari uri gukora iki? Nta kintu nari gukora nyine nuko Mwese nari mujyane, ntabwo nari Hariya ndi wari kumwe uri nawe. koga mbesiri, wari uri ndi koga. kuganira na sheri wanjye aha hepfo nyine. Mwese abangana nari ndi kumwe nawe. Basi musigarana bagiye mu Umuntu ntiyakubwiye ngo ari bugufate. Ewa kigabo, ni wowe baduteje unyuze hariya. Sibyo? Iyo ushaka Basi Harya ngo wari uri mureke gukora nigende. iki? Ambure pro, mwambure myenda. Kugambura sheri. Wari urimo? Uzi kwiruka nkawe? Uzi kwiruka? Niba ukunda ubuzima bwawe. Se sheri aransiga? Buriya- Ntabwo yansiga. Uzi kwiruka? Sheri se aransiga? Uramuretse man. Ure uyu ni umukobwa. Ureba inyuma ugira umutwe Se sheri w'umwe. uransiga? Ibyo dusigarane. Uracyahagaze Iruka aho ngaho. mvuga. Reka sheri wanjye. Ujya guhumbya waremba. Iruka. Wowe uzi ukuntu twirukanshijeho. Mukuremo ayo mapantaro. Mukuremo ayo mapantaro muyaduhere. Murajya mutubabarira se? Mukuremo ayo mapantaro muyaduhere. Basi kanyikuremo. Navuni gupfa man, navuni gupfa man. Mute mutubabarira, nta kibazo, reka tuyabane. Mureke tuyakure muko neza basi. Ikibazo twaba twambaye ubusa. Ntabwo bindeba. Oya, twaba twambaye Kuramo. ubusa, icyo kibazo. Mbasi pacha mazi, pacha pacha pacha. Pacha pacha. Hano ntaje Murahita kuvuga. mutubabarira ariko twigere. Mushike mwirukanka. Muratubabarira. Kama fa. Anesoni. Turengere ubuzima bwacu. Turengere ubuzima bwacu, mutubabarira ariko. Tuve tubakuremo n'amatiyayi. Urakoma polisi. Uzi kwirukanka. Uzi kwirukanka? Uzi kwiruka? Uzi tubabone murenga. Pakira mani, pakira vuba vuba bataradusanga. Uyu munsi turariye dutambika ari hirya barimo tubikora. Iriya miti. Imiti ivura iki? Umva se tugabane nyine. Iyo miti turayinywa mu mutwe. Weba witonze. Witonze wowe. Oya ni wanjye. Ni wanjye. We umva se muhava ariko. Mbese mwarangiye we. Mbese mani iyo radiyo. Dore no niyo miti nuyibagiwe. Iyo radiyo. Radiyo se ni twayibanye. Radiyo niyo yifite kwa uruhande. Se mwana ubwo ngenda twari. Fata amasogisi. Wakoze man. Wakoze. Kandi Gukiza mu uri kwiga, uri kwiga. Uri kwiga. Uri kwiga wowe. Si iyi miti yo ndayihereza mwana muranci. Uri kwiga man.